mumfashe dushima Imana kubw'imirimo n'ibitangaza Imana igenda ikoresha ubwoko bwayo. Turashimira Imana kubw'umurimbo yakoresheje korari abungeri wivuga butumwa mu ndirimbo, kubw'igikorwa gitangaje kivuga butumwa mu ndirimbo z'amashusho ishyize ahagaragara indirimbo nziza. Iyi DVD ishyize ahagaragara na korari abungeri yitwa Igitambo cya Kristo. Kristo niwe gitambo kizima, niwe gitambo kizira intege, niwe gitambo gikuraho ibyaha, niwe gitambo gihoraho iteka ryose. Uwizera icyo gitambo aba afite ubugingo buhoraho. Turashima cyane Imana kuba umurimo mwiza yakoze yo gutuma igitambo cya Kristo kijya ku musaraba, uyu munyabyaha wese abona agakiza by'iteka. Icyo gitambo nicyo gituma tugira ibyiringiro kubwo kucyizera tukabona ubugingo buhoraho, kandi icyo gitambo iyo tucyizeye nicyo gituma tugira amahoro ya Kristo mu mutima wacu. Turashimira abantu mwese mwagize uruhare rwo kugira ngo uyu muzingo w'amashusho binyuze muri korabungeri ijya ahagaragara. Mwese turabashimiye kubw'igikorwa mwakoze, kandi turabashimiye kubw'itange bwanyu. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Amen.